Yigize syori. Uyu mugani baca ngo "yigize syori" bawuca iyo babonye umuntu wese wigize umushirasoni kabuhariwe, akaba ikinani muri byose, nibwo bagira ati: "Uno mwana cyangwa uno muntu yigize syori." Byakomotse kuri Syori w'i Nyagahanga muri Byumba, ahagana mu mwaka w'1600. Syori yabyirukiye ku Cyuru, ngo ni muri Byumba, ku ngoma ya Mutara Semugeshi. Abyiruka akunda umuhigo, aba umuhigi w'umukogoto, akica inyamaswa z'ishyamba ndetse ntakangwe n'iz'inkazi nk'intare, ingwe, imbogo n'izindi. Abandi bahigi baza kumurarika ngo bazajyane guhiga, akabakubukana ngo ntibazi kurasa, "Nzijyana n'umuheto wanjye." Umugore we yamugira inama yo gufatanya n'abandi kuko nta mugabo umwe, Syori akamutwama ngo: "Aho ntugira ngo nanjye ndi nka bamwe mupfa kwita abahigi?" Ati: "Uretse no kujyana umuheto, naho najyana inkoni yanjye nta nyamaswa yantimba." Umugore agatererayo utwatsi ati: "Urambone." Ariko bimwanga mu nda. Bukeye ashaka inzoga, ayijyana ku Cyuru kwa sebukwe, se wa Syori. Agezeyo abwira sebukwe ati: "Dawe, iyi nzoga nkuzaniye niyo kugira ngo uzampanire umuhungu wawe yarananiye, yihaye kujya ahiga mu ishyamba rya Nyagahanga wenyine, kandi muzi uko rimeze." Ati: "Ndetse n'abandi bahigi bamuraritse arabirukana ngo niwe uzi umuheto wenyine." Batirimuka nagira ngo mwumvise ukuri kwabo, akantwama, akandaza ku nkeke ankoba. Sebukwe aramusubiza ati: "Genda, ndamara gatatu nkaza kubaza icyo kiroge uko cyigize." Ya minsi ishize, umukambwe arashyogoza ajya i Nyagahanga iw'umuhungu we. Agezeyo asanga Syori yagiye guhiga wenyine. Nimugoroba abungukana ingwe yishe, asanga se yicaye iwe, amwereka umuhigo. Amaze kwicara, se aramubaza ati: "Mbese ko uje uri wenyine, abandi mwahiganye bari hehe?" Syori ati: "Ntabwo mpigana n'abandi, mpiga njyenyine." Se ati: "Ese mwana wanjye, niba uri n'umukogoto, harya urasa umuhinyoro? Harya urasa umuhinyoro ntiyarengera uzi kwinjiza?" Syori ati: "Aho nabereye sindahigana n'abandi." Se ararakara ati: "Nkabona n'umugore wawe yaraguhannye ukamunanira, kuko wigize intabikozwa." Yungamo ati: "Harya ngo wica ingwe sha? Hari ubwo urutoni uru nguru ruzakwihererana ubure kivurira." Umusaza arara ataraye, bukeye azinduka yitahira. Amaze gutaha, muka Syori asigara mu mazi abira kuko yareze umugabo we kuri sebukwe. Syori arabisha, abwira umugore we ati: "Ubu ngiye mu ishyamba kandi sinjyana umuheto, ndajyana icumu n'inkoni yanjye nkuzanire intare. Ariko nimara kuyikwereka wiyimbire nonayo." Nuko aturumbukana icumu n'umujinya wica inka. Ubwo hari ku kagoroba, ageze mu ishyamba ajya kunama mu rucucu rwari munsi y'inzira. Agisutama, urukwavu rumuturumbukira munsi yitera hejuru. Agira igihunga, aragwaguza, yishita ku icumu rye ryari rimushinze imbere, rimwahuranya umutima, arahwera. Azimira atyo azize guhinyura ay'abakuru. Kuva ubwo rero rubanda bibuka uko yajyaga ananira abamuhana, ntakangwe n'inyamaswa z'inkazi, bakurizaho bavuga ko umuntu wese wananiranye mu mico. Akigira intabwirwa yigize syori. Kwigira syori ni ukunanirana mu mico.